Tegure bavandimwe. Yezu Mwami w'ishema, umara agahinda, uze kudukomeza, turakwambaza. Ni wowe duhabwa mu Karisitiya, uyibamo rwose, turabyemeye. Yezu Mwami w'ishema, umara agahinda, uze kudukomeza, turakwambaza. Mukiza w'abantu, turakwambaza, udukiza ibyaha, tukuyoboke. Yesu Mwami w'ishema, umara agahinda, uze kudukomeza, turakwambaza. Byose turananiwe, ni wowe twizera, uzutuvune. Yesu Mwami w'ishema, umara agahinda, uze kudukomeza, turakwambaza. Nguyu Umwami umara agahinda aradusanganiye, asanze buri wese muri twebwe agira ngo amuruhure nk'uko yabiturarikiye, agira ngo abarira bahoze, agira ngo abihebye abagaruremo ihumure ryuzuye. Adusanze abashidikanya agira ngo adukomereze ukwemera. Aradusanze abagiye kure ye agira ngo aduhamagara kongera kumugarukira. Yesu Mwami wacu, reba ubushyo bwawe, reba buri wese muri twe, reba abakuru n'abatoya, reba abasore n'abakambwe, reba buri byiciro by'ubuzima, buri wese wahagurutse agusanze, uhurire nawe mu cyifuzo yaje kukugezaho. Turabikubwira kuko twizeye impuhwe zawe, twizeye ihumure riguturukaho. Bavandimwe, twongere tubwire Yezu ko tumwiringiye mu byo dutwaye mu mitima yacu, tubimuhereze mu cyizere gisesuye. Mpuhwe z'Imana, wowe yobera rijimije ry'Ubutatu Butagatifu, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe ugaragaza ububasha bwayo buhanitse, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe waremye roho zo mu ijuru, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe utuvana mu busuka dushyira mu buzima, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe ugenzura isi n'ikirere, turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana. Wowe uduha ubuzima bw'iteka. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe uturinda ibihano twari dukwiye. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe udukura mu makuba duterwa n'icyaha. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe wasakaye ku isi muri Jambo wigize umuntu. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe wagaragajwe by'umwihariko n'ibikomere bya Kristu. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe uva mu mutima mutagatifu wa Kristu. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe waduhaye Bikira Mariya mutagatifu ngo atubere umubyeyi impuhwe zawe. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe uboneka mu masakaramentu matagatifu. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe usotse kandi usendereye mu isakaramentu rya batisimu n'iry'imbabazi. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe utagira urugero mu isakaramentu ry'ubusaseredoti n'iry'Ukarisitiya. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe uduhamagarira ukwemera gutagatifu. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe utuma intungane zitagatifuza. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe utagatifuza imitima yuje umurava. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe mizero y'abarwayi n'imbabare. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe muhoza w'imitima ifite intimba. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe mizero y'abihebye. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe uduhora iruhande. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe utumenyesha ingabire zawe. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe mahoro y'abasamba. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe uturinda umuriro w'iteka. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe worohereza roho zo muri purigatori. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe bwiza buhimbaza abatagatifu bose. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe banga ridahezwa ry'ukwemera. Turakwiringiye. Mpuhwe z'Imana, wowe soko idakamaye ibitangaza. Turakwiringiye. Imana ni inyampuhwe kandi ni nyiribambe. Itinda kurakara kandi ikagira urugwiro. Niyo mpamvu nzaririmba impuhwe za Nyagasani ubuziraherezo. Dusabe. Nyagasani Imana, wowe ugira impuhwe zihebuje ukagira n'imbabazi zidashira, turebane ubwuzu maze utwongeremo ibikorwa by'impuhwe zawe. Turinde kwiheba kabone n'ubwo twaba mu magorwa akabije, ahubwo duharanire ugushaka kwawe gutagatifu, ko ari urukundo n'impuhwe, tubigiranye ukwizera kudahwema kwiyongera. Tubigusabye ku bwa Nyagasani Yezu Kristu, Umwami w'impuhwe, ufatanya nawe na Roho Mutagatifu, kutugaragariza impuhwe iteka ryose. Amen. Amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu Kristu wo soko y'impuhwe atugirira. Turabiringiye. Amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu Kristu wo soko y'impuhwe atugirira. Turabiringiye. Amaraso n'amazi byavutse mu mutima wa Yezu Kristu wo soko y'impuhwe atugirira. Turabiringiye. Yezu mukiza w'impuhwe, waje kuducungura, yanaduhishuriye ko dusangiye mu bubyeyi, atubwira ko dufite Data uri mu ijuru. Muri iki gikorwa cy'ubucunguzi gikomeza kwigaragariza abo yiremeye, twongere dutakambire Data umubyeyi w'impuhwe zose, tumubwire ko tumwiyeguriye, tumwiyegurire ibyacu byose, tumwegurire abacu bose, tumwegurire imitekerereze yacu, tumwegurire imishinga yacu, tumurekurire ibyacu byose kugira ngo abigiremo umwanya ukwiye. Dawe ndakwiyeguriye, nkoresha icyo ushaka cyose, icyo uzangenera cyose ndakigushimiye. Mana yanjye, nta kindi nifuza kitari uko ibiremwa byawe byose twese dukora icyo dutegeka. Roho yanjye nyishyize mu maboko yawe, ndayiguhaye Mana yanjye, nyiguhaye mbikuye ku mutima kuko ngukunda, kandi urwo rukundo Runteye kukwiyegurira, nkishyira mu maboko yawe bidasubirwaho, mbigiranye ukwizera guhebuje kuko uri Data. Dawe ndagusenga, akira ibyanjye byose, Dawe ndagukunda, Yesu ndagusenga, akira ibyanjye byose, Yesu ndagukunda, Roho ndagusenga, akira ibyanjye. Bavandimwe, dutere hejuru, buri wese abwire Nyagasani icyo yaje kumutura. Uyu ni umwanya wawe, vuga, Nyagasani aguteze amatwi, yiteguye kukugirira neza, yiteguye kukugaragariza impuhwe ze, yiteguye guhurira nawe mu kaga kawe. Muture byose, umwikingure ntacyo umukinze. Arahari ngo aguhose, arahari ngo akubere igisubizo. Nyagasani Yesu, Yesu, tuzi kuri Imana kandi ko wigize umuntu ukatwigaragariza n'ubu, kandi ukaba uri hano mu isakamento ritagatifu ry'Ukaristiya, na buri wese muri twe ritawe na ko rutuyemo. Turagusingiza Yezu, Turagusingiza Yezu, turagushengerera, turagushimira ko waje muri twe, kuko rero arahirwa amaso yacu abona ibyo turuzi, n'amatwi yumva ijambo ry'agakiza utubwira. Cyatumye umanuka mu ijuru ni twebwe no kugira ngo dukire. Shimirwa Yezu, Shimirwa Yezu, ni we soko y'ubugingo. Mu izuka ryawe watsinze urupfu, dutangariza ubuzima. Turagusabye ngo umenye abatabwifitemo. Yezu Umukiza wacu, menya abafite ububabare bw'umubiri, utabare n'abugarijwe na roho mbi. Batabaza ububasha bwawe maze ubereke impuhwe zawe. Bakozeho ikiganza cyawe gikiza, ubakingure umutima wawe impuhwe, bagarure ubuyanja. Komeza ukwemera kwabo, bakingurire imitima yabo, bakire urukundo rwawe, biyumvemo ibyishimo byo kwibanira nawe. Nyagasani Yezu, Yezu, Yezu Umukiza wacu, Yezu mwiza, bakize kandi ubahe n'imbaraga zo kukubera abahamya. Ubwo ibikomere byawe bitagatifu, bakize ibikomere byabo, bakize uburwayi bwabo. Nyagasani Yezu, twizeye urukundo rwawe, kubw'amaraso yawe matagatifu bakize umuze mu mibiri yabo. Nubwo nta mbuto z'isengesho ryacu tubona muri aka kanya, turabikubwiye kuko tukwizera. Bakize umunabi mu mitima yabo, bakize roho mbi izo arizo zose, baha ubuzima bwuzuye Nyagasani. Kubw'umubyeyi wawe Bikira Mariya wababaranye nawe igihe yari iruhande rw'umusaraba, kubw'inkunga ye kuko wamuduhayeho umubyeyi, kiza abarwayi bari aha n'abadusabye kubasabira. Nyagasani Yezu, ububabare bwacu bwose warabwakiriye, ubushyira muri wowe, maze kubw'ibikomere byawe tugakizwa. Yezu mwiza, twerekanye ukwemera abarwayi bose bari hano n'abadusabye kubasengera, turagusaba ngo ubakize maze basubirane ubuzima bwiza. Gira ikuzo ry'Imana nzima, ukize abarwayi bari aha, baha ukwemera gukomeye n'urukundo rwirekuye, bakirana ubwuzu ingabire ubahera hano zose, bongerera ubushishozi babone ikuzo ry'izina ryawe mu bitangaza udahwema kudukorera. Bahe guhumurirwa n'ubuntu bwawe, imitima yabo ihumurizwe n'ibimenyetso by'urukundo rwawe. Yezu mwiza, ibyo byose turagusaba kuko uri Yezu, uri umushumba mwiza, twe tukaba intama zo mu bushyo bwawe. Tugushimiye ibyo ugiye gukorera muri buri wese muri abo barwayi. Urakoze Yezu, urakoze kuko urimo ukiza abarwayi muri aka kanya, bakagusanga ubasanganiza impuhwe zawe, bakagukingurira imitima ukayuzuzamo urukundo rwawe. Urakoze Yezu, urakoze kubera ibyo ukorera muri iri sengesho ryahariwe gusinya izina ryawe abantu bose bakirizwamo. Iri sengesho ryacu Yezu w'impuhwe nyinshi rigutahe ku mutima, amaraso yawe matagatifu arihanagureho ubwandu bw'ubwirasi bwacu. Umusaraba wawe mutagatifu guhuze n'abari gutuye n'abarwayi dusabira, maze umutima wawe w'umushumba mwiza uvugire kubw'iri sengesho mu mutima wa buri murwayi. Yezu mwiza, izina ryawe risumba ayandi mazina. Yezu nyirimpuhwe, icyubahiro, ibisingizo n'ikuzo n'ibyawe, ubana n'Imana Data mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amina. Nguyu Yesu wahamagaye mu ijwi riranguruye abwira buri wese atabarushye n'abaremerewe, nimunsange njye ndabaruhura. Akoze urugendo agusanga, arukoza ansanga, agira ngo singire umukiranzaniye, agira ngo uwakire. Bavandimwe, tumurangamire, tumukingurire umutima wacu, Tumwereke ibiturushya, tumuture ibidushimisha, tumusaba kugira ngo twe guheranwa nabyo, twibuke kurangamira ubitanga. Tumuture ibitugora tugira ngo mu bidukomerera tugire ubutwari bwo kudaheranwa. Yesu nyirimpuhwe, nguyu umuryango wawe, ngaba bawiremeye baje bagusanga. Reba buri wese Nyagasani, hari abashobora gushyira hejuru bakakubwira ibikuri ku mutima, bakavuga mu majwi aranguruye. Hari n'abasuka amarira, wa mutima usobetse amaganya udashobora gusobanura amagambo. Aho naho uhagere Nyagasani, kuko ibyabo byose urabizi. Yesu mwiza, basanga Nyagasani, utanga ihumure ku babuze amahoro, utanga inkomezi ku bacitse intege, ugere mu ruhande rwa buri wese. Reba nimwe Nyagasani abo baje kukwereka ingo bubatse, babona zisenyuka nta mpamvu, babona sekibi yaragiye yigarura buri wese, aho guca bugufi bitagishoboka, aho kwihangana bigoye buri wese, aho koroherana bibaye ikibazo kiremereye. Buri wese umwibutse icyo gukora muri uru rugo yubatse, kugira ngo bwa bumwe wasabiye abawe bwongere bube igisagirane. Yezu mwiza, ukize intonganya aho zumvikana, wongere ushyire ubumwe aho abantu batatanye imbaraga, wongere utere guca bugufi ahagaragaraga guhangana. Buri wese Nyagasani akomezwe n'ingabire yawe, imbabazi zigaragaze ahari hatuyihangana, imbabazi zigaragaze ahacurarwa imigambi y'inzangano n'inzika, ahumvikanaga kwihorera n'ubundi bugizi bwa nabi. Nyagasani umuryango wawe wongere uwurebane impuhwe. Yasenyutse iyisane, abashakanye batari bakivugana bongere bavuge rumwe, abana bari barananiranye mu muryango bongere bace bugufi, basubirane agaciro kabo muri wo, bibuke icyo bari cyo, bumvire nk'uko wabigaragaje, bagirwe inama, bace bugufi, bemere gukosorwa. Abo turabagutuye Nyagasani, abiyahuza ibiyobyabwenge wongere ubibutse ko imibiri yabo ari ingoro ya Roho Mutagatifu wawe. Abarangajwe na betingi bakugarukire Nyagasani. Abatagisenga kubera gutwarwa n'ibirangaza by'isi bongere bakubonere umwanya. Ibintu byose byakuraga abantu mu mwanya wabo Nyagasani, bongere ubigire mu mwanya ukwiye, utuma abantu basubirana bwa bwigenge bwo kugenga ibyaremwe no kudategekwa nabyo. Yesu mwiza, reba abo bantu bari aha bahangayikishijwe n'uko inzoga zabigaruriye, imitungo yose ikarangirira mu businzi, abo babohore Nyagasani. Abatari bagifite ubushobozi bwo kubyivanamo, ubasubize ubuzima wabahanganye, bagaruke mu nzira nziza. Ababoshywe n'itabi n'ibindi biyobyabwenge, byaba ibyo bitera cyangwa banyweye, abo nabo bakugarukire Nyagasani. Reba nimwe Nyagasani abo urubyiruko ruri hano rutekereza kuri ejo hazaza rukabura amahoro, rugashakira ibisubizo mu bibi, mu kwiba, mu guteka umutwe, mu kwiyandarika, mu buraya n'ibindi bikozi bibi bwose. Ubibutse Nyagasani ko uwagushyizeho amizero ntacyaburira muri wowe. Bagukumereho Nyagasani, baguhindukirire. Reba abo baseribateri ndetse n'abandi bose bari hano bashakisha umuhamagaro, ubabere byose Nyagasani. We wavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine, abo bakeneye abo babana mu nzira y'umuhamagaro w'abashakanye, ubabere igisubizo. Abapfusha ubukwe, ukureho ayo makuba akomeye n'ikimwaro bagendana mu bandi. Warabikoze kuri Sara, Uhagarika roho mbi Asimodi wicaga ubukwe bwe, akamwicira abafasha abo bagiye kubana. Ubikore no kuri abo bose bahangayikishijwe no kutinjira mu muhamagaro wo gushaka, ukuraho impamvu izo arizo zose zibuza kuwinjiramo. Reba abo bashishoza ku muhamagaro wo kukwiyegurira, abo nabo babe benshi, bagire iyo nyota yo kuguhitamo, baboneke uko bakwiye, bajye mu nzira yawe. Utwumve Nyagasani Yezu. Twumve Nyagasani Yezu. Wumve buri wese Nyagasani, urebe buri wese icyo ari kukubwira, wumve amajwi yacu agutakambira. Nyagasani Yezu, reba umuryango wawe, girira impuhwe umuryango wawe. Nyagasani, wahamagaye buri wese mu izina rye, tugirire impuhwe Nyagasani. Uburwayi bwaraduheranye, ibyago byaraduheranye, intambara turwana n'amashitani ziratwugarije. Tabara umuryango wawe Nyagasani Yezu mwiza, ntugire n'umwe uhitaho udahagaze. Uri hano turabyemera. Petero ageze i Lida asanga Eniya yaheze mu buriri, imyaka myinshi yaragowe, mu izina ryawe aramuhagurutsa yongera kugira ubuzima. Yezu mwiza, reba abari hano bafite uburwayi bamaranye igihe, Nyagasani ubakize mu izina ryawe. Abo bamaranye imyaka myinshi umutwe udakira, bakize mu izina ryawe. Abo bamaranye imyaka myinshi diyabete, batabare Nyagasani mu izina ryawe ubakize, ubavugireho ayo magambo y'umugisha. Abamaranye imyaka myinshi umuvuduko w'amaraso, Nyagasani Yezu turagusabye ngo ubarambureho ibiganza byawe, ubakize mu izina ryawe. Yezu nyirimpuhwe, Yezu nyirimbabazi, Yezu nyir'ububasha, tugirire impuhwe Nyagasani, turagutakambiye. Ongera ubwire Yezu icyo wifuza, tera hejuru, musaba ari iruhande rwawe. Yezu yaje agusanga, Yezu ari iruhande rwawe, tera hejuru mubwire icyo ukeneye, mwereke uburwayi bwawe, mutura agahinda kawe, mutura amarira yawe, wiyiceceka kandi ari kukubaza ngo urashaka ko ngukorera iki. Tera hejuru bwa ya mpumyi. Baritomayo yateye hejuru, Yezu arahagarara aramubwira ati nimumubwire aze. Umva iryo jwi Yezu ari kukubwira, riri kuguhagurutsa, riri kuguhoza, riri kuguhumuriza ngo humura, mbwira. Bwira Yezu umuvandimwe, mutakambira arakumva, mubwira icyo ukeneye, tura ayo marira ku gahinda kaguheranye. Yezu aje iruhande rwawe kuguhoza, winigwa n'amarira n'agahinda, Yezu yaje kuguhoza. Yezu mwiza, Yezu utabara, tugirire impuhwe Nyagasani, turagutakambiye, tugirire impuhwe Nyagasani. Ongera ubwire Yezu, tugirire impuhwe Nyagasani, tugirire impuhwe Nyagasani, twagiye kure yawe, twakoze ibyo udashima, ibyaha twakoze byadukururiye ibyago bitagira ingano. Tugirire impuhwe Nyagasani. Bwira Yezu akugirire impuhwe, mubwire intege nkeya wagize, mubwire ibyo wiroshyemo, mubwire ibyo wagizemo uruhare. Yezu yaje kugutabara. Yezu mwiza, umva imiborogo yacu, umva iminiho yacu igutakambira, tunihira mu burwayi, tunihira mu bibazo bitandukanye, tugirire impuhwe Nyagasani. Wunamure umuryango wawe, utabare umuryango wawe. Reba ab'ibyago byaheranye, reba ab'amashitani yigabije, ubabohore mu izina ryawe. Abo bahorana uburwayi budakira, uburwayi mayobera bakomora kuri Sekibi, tabara umuryango wawe Nyagasani. Ubohora abari hano mu izina ryawe, ubohora abadukurikiye, ubohora imiryango yacu Nyagasani Yezu. Tubohora intambara turwana n'amashitani, abo barara babona ibisimba bije kubarya, Nyagasani batabare. Abahora bikanga baje kubica, Nyagasani batabare. Abahora bumva ibibagendagenda mu mibiri yabo, abo babyimbaganye, Nyagasani turabagutuye, ubabohore mu izina ryawe. Bohora bose ikibi yateje ibyago bidashira, Yezu mwiza. Bohora bose ikibi yateje amakimbirane mu miryango, Tabara Nyagasani, turagutakambiye, umva icyo bakubwira, reba amarira yabo, reba impuhwe zabo bakurebana, impuhwe zawe zibasange, ubakize mu izina ryawe. Yezu mwiza, irukana roho mbi z'ikuzimu mu bari hano, abo baryama bakibona bagiye ikuzimu, batabare Nyagasani, ubakure aho babashyize, ugarure ibyabo babatwaye, ubwo bubasha bw'umwijima bubagose, bubakize mu izina ryawe. Yezu mwiza, irukana roho mbi zo mu marimbi mu bari hano, abo baryama bakibona bari mu marimbi, bakarara babona babo bapfuye babatera, bakize Yezu, ubabohore mu izina ryawe, tubohore kuri roho mbi z'abazimu, ibyo twakoreweho byose, abariye ibyaterekerejwe ibigirwamana, abatuwe ibigirwamana, abakoreweho ibihango, Nyagasani turabagutuye, bohora umuryango wawe, ubohora abo barwana izo ntambara, abo baciwe indasago turabagutuye, abahorana ubwoba Nyagasani, bagahora bikanga ubusa, sekibi zikabanigagura, turabagutuye, wirukane roho mbi y'igicuri mu bari hano mu izina ryawe Yezu, wirukane abo sekibi iteza guhwera mu izina ryawe Yezu, tabara umuryango wawe n'ibindi byose bitwugarije, abo yabujije kubyara, utabara abo babyeyi, utabara abo yabujije gushaka, utabara abo yabujije akazi, uri hano Yezu, urebe ibyo byose bitwugarije, utugirire impuhwe Yezu, uri hano Yezu, uri hano Yezu, uri hano Yezu. Yezu mwiza, Yezu uzi byose Nyagasani, urabizi, tugirire impuhwe Yezu, tugirire impuhwe Yezu, tugirire impuhwe Nyagasani, tugirire impuhwe Nyagasani, tugirire impuhwe Yezu, tugirire impuhwe Yezu, tugirire impuhwe Yezu, tugirire impuhwe Yezu, tugirire impuhwe udukize, tugirire impuhwe Yezu, singizwa Nyagasani Yezu, Yezu, ayo mashyi ni ayawe Nyagasani, Yezu, izo mpundu z'ababyeyi ni izawe Nyagasani, tugushimira ibyiza utugirira, tugushimira kutwitaho, tugushimira kudukiza, ni wowe Nyagasani, nta wundi utari wowe, ni wowe kwiringirwa, komeza ushimirwe Nyagasani, ibyiza byose udukorera, ni uko wowe Yezu, utwitaho, shimirwa Nyagasani. Yezu. Abarwayi bose wababonye Nyagasani, n'abatagize icyo bakubwira wabonye ikibazo bafite, usingirizwe mu burwayi bwabo bakize, ushimirirwe mu burwayi bwabo bakiza, n'abakomeretse wababonye, mu bikomere byawe turonka umukiro, umugisha umaze kuduha ugeraho hose Nyagasani, womora abakomeretse, ubohora imbohe, wunge abavunitse, abo bumva icyanga cy'ubuzima cyaratakaye, umugisha wawe wongere kubagarurira amahoro, ibyishimo byawe bisendere muri bo, umugisha ugere ku bo twaje gusabira, umugisha ugere ku bari kwa muganga, ugere mu bari kure batari hano, abaguhanze amaso Nyagasani, umugisha wawe ubagereho, umugisha wawe ugere mu mishinga yacu, wirukane ibihombo, wirukane inyatsi, umugisha wawe ugere mu madeni atwugarije Nyagasani, umugisha wawe uducire inzira yo kuyasohokamo, umugisha wawe ugere mu bana bato bari hano, abo bafite indwara amayobera, umugisha wawe ugere mu rubyiruko ruri hano Nyagasani, ababuze ubwenge ububahe, abari imbere y'ikizamu uyu munsi muri iki cyumweru, umugisha wawe ugeraho hose Nyagasani, batahukana intsinzi, umugisha wawe ugere mu baje kugusaba umuhamagaro, umugisha wawe wegure ubukwe ku bahora bapfusha ubukwe, wugurure amarembo ubukwe butahe, ingumba zongere kugira ibyishimo ko zaronse urubyaro kubera umugisha wawe. Ushimirwe Yezu, urakoze Yezu, tukongeye amashyi n'impundu Nyagasani, shimirwa Yezu, ratwa Yezu, urakoze Yezu. Amen. Turagushimira Nyagasani byinshi umaze kudukorera, turagushimira abo wahaye amahoro, turagushimira abo wahojeje. Turagushimira abo wahumurije, turagushimira abo wakijije indwara, turagushimira abagusabye akazi Nyagasani wongere gusubiza icyifuzo cyabo. Nyagasani Yezu yatanze akazi ku baje kumusaba akazi. Ushimirwe Yezu, uri mwiza Yezu, urakoze Yezu. Kandi Yezu nyirimpuhwe yakijije uburwayi butandukanye. Hano hari umuntu wari urwaye ibintu yatutitse ku kibuno, warivuje byanze gukira, bikuma bikagaruka, bikuma bikagaruka. Muri iyi minsi byarumye ntabwo bizagaruka. Nyagasani Yezu yagukijije burundu. Ushimirwe Yezu, uri mwiza Yezu, urakoze Yezu. Nyagasani kandi yakijije umusore uri hano wahoranaga uburwayi bwo kubabara umubiri wose, mu gatuza harakugashe, ntacyo wari ukikorera, kandi kwa muganga bari barabuze ikibazo wagize, wari waratangiye kugira ubwoba ko bakuroze. Uri muzima Nyagasani Yezu yakijije ubwo bubabare wahoranaga. Ushimirwe Yezu, uri mwiza Yezu. Nyagasani kandi hari umupapa hano yongeye guha ubuzima. Kwa muganga bari baramubwiye ko impamvu kutabyara bishoboka ko intanga ze zitihutaga. Nyagasani Yezu yagukijije, yaguhaye ubushobozi. Uri mwiza Yezu, ushimirwe Yezu, urakoze Yezu. Hano kandi hari umujeni waje gusabira papa we, kubera ko basanze afite ikibyimba cyo ku bwonko. Yezu yamukijije. Ushimirwa Yezu. Hari ababyeyi baje gusabira, ni ababyeyi babiri baje gusabira abana babo kubera ko bagira uburwayi bwa buri gicu, buri joro bwo kugagara, bakikubita hasi ntibasinzire. Mwebwe mwaje kubasabira, Yezu yabakijije. Shimirwa Yezu. Shimirwa Nyagasani. Hano kandi hari umubyeyi, umugore urwaye ibere ry'iburyo, bamubwiye ko bagomba kuribaga kugira ngo bagenzure niba atari kanseri, ariko ibyo bitaraba Yezu yagukijije. Shimirwa Yezu. Shimirwa Nyagasani. Amen. Hari n'umusore wakoze impanuka, agira ikibazo gikomeye cy'umugongo, ndetse n'ubuzima bw'abagabo burahungabana ku buryo bwahagaze, ukaba waje nawe gutakambira Yezu, nawe Yezu yagukijije. Shimirwa Yezu. Hari n'abandi tutavuze Yezu yakijije, tukaba tutabavuze ariko bo babyumva, kandi agakomeza no kubakiza no mu nzira bataha ndetse no mu ngo zabo. Nyagasani yaduhaye amahoro, yahaye amahoro imiryango yacu, ingo zacu, yatanze ubwiyunge. Hari abantu bari bahanganye bafitanye ibibazo biremereye cyane, ndavuga mu miryango, Yezu yahaye ingabire yo kubabarira no kwiyunga. Urakoze Nyagasani. Urakoze Nyagasani. Mucyo tumwunamire tumushimira. Amen. Nitwunamire isakramentu ritagatifu, isezerano rya kera ryacaga amarenga ntirikurwe n'ibishya, ukwemera kujye kuturangiriza ibinanirwa, n'ubujiji bwacu, Data na Mwana nibasingizwe, nibashimwe.